Uzaganirize boss wacu, umubaze inzira bicamo, umubaze uko bikorwa, ubanze ujye kwisiramuza. Wowe ni inshuro zingahe maze kubuza kwicarana n'uyu mukecuru none? Naho Imana wenda mushobora kuzumva umurambo cyangwa se ikindi kindi, ariko ndakomerewe pe, ntabwo nzi nderekeza hehe, sinzi ikindi akora iki. Niko wangayiwe, nta biryo nguhaye, isoro rino ikiraguye hariya ntubiriye, warangiza wanabisagura ukabimena. Akagira gute? Umwana umena ibiryo. Yewe, ko ndeba ugaruka, bite byawe? Ko ndeba ugarutse, si we mbaza, hagarara. Ko ndeba ugaruka, ariko ntabwo uri kunyumva, ntabwo uri kunyumva mukobwa. Ko ndeba amatama wayajunditse, bite? Ntuzi kuvuga? Mbabariye ko. Ariko iri ni ishyano koko, ariko ni igihe uri gutera impuhwe, ariko uyobewe ko uri mukeba wanjye buriya cyangwa? Erega ntabwo ndi mukeba wawe, ni ukuri wambabariye koko kamba. Dore ngo aratera impuhwe. Ko nawe uri umubyeyi koko. Njye wambabariye. nakubwiye ngo sohokera hano, njye ntabwo ndi mu mukino nawe. None se ko nagiye nkayoberwa n'inzira? Eh, ese wayibuze? Ngiye kuyikwereka, ngiye kukwereka aho uri bunyure. Ngeze hariya ku muhanda mbura icyerekezo, mbura aho nca, mbura aho nyura, birancanga, hano hantu ntago mpazi. Inzira yakuzanye hano warayiyobewe? None se ko ari umugabo wawe wamushanze hariya mu ishyamba akanzana ahangaha, ngeze ku muhanda mbura aho njya. Turiya tubare wirirwagamo hari ujya kunywa inzoga ukagaruka hano wasinze, ninde waguherekezaga? Ariko se koko biriya bintu narabikoze uko bizi? Reka nkubwire fa, iyo wigize akana keza gutyo sha, untera umujinya, untera umujinya, untera umujinya ku buryo udashobora kubyumva. Aya buryo kaba kigira ngo iki? Wambabariye. Wazaga udandabirana se tutakureba? Basi wenda ubuzima bwanjye bwose nzabukwishyura, imyaka yanjye yo kubaho yose, naba umucakara wawe, naba Sinkeneye ko umbera umucakara, sibyo? Ko nta n'umukozi nabuze iwanjye, waje usanga ari urugo rwuzuye, sibyo? Sohoka mu rugo. Hagarara, hagarara, ndebera we, ndebera nk'ukuntu ndeba, si ukuntu mbona soni ufite ku myaka yawe ingahe ingahe nituma undeba gutya? Ruriya rwana rumaze kugushyiramo imico mibi, aranasetse ku izina ry'Imana. Hakundi ni gute nabyo urwana nkuru nguru rudafite ubwenge? Mama, ntabwo nzigera ngushyigikira mu gihe urimo guhohotera uriya mwana. Ngo ariko Jojo, niba ufite ubwenge muri wowe, urumva ubwo ari uburere? Ni uburere bwo guhangara kumbwira amagambo nk'ayo ngayo? Wamubwire wa mwana we, ibi byose uri kwigira biratuma uri kumusemera uriya mwana, ndamusohora nabi kare no kunseka. Ubwo se urumva bishekeje kunseka? Urumva bisekeje? Umva Jojo mwana we, nyine ndi kukubwira nabi, ariko ibi byose ndi gukora ni wowe mba ndi gukorera. Sinzagushyigikira, uri gukora ibibi nkureba. Rwanara nzaruhuka kuri uyu mutungo ukwanditseho, ibi byose niwe ndi kuruhira wacyana we. Ntabyo nshaka. Amaso y'imbabazi sinigeze nyabona, ariko Si wowe wari ugiye kunsenyera, sibyo? None ngo uje wigira ngo ibiki? Ariko ni ukuri ibyo bintu urabyibeshyaho, ni ukuri ntabwo ndi umukeba wawe pe, nta n'ikintu kibi ntatinyuka kugukorera. Fa, nagufashe inshuro nyinshi cyane, sinagufashe n'amafoto sinayakweretse? Nongere nyakwereke, nongere nyakwereke n'umugabo wanjye. Kuko urabihamya neza. Ariko abagore b'iki gihe mwabayemo, mwagiye mushaka abagabo banyu, mwagiye mushaka abagabo banyu mukareka babana. Ubwo nicyo cyakuvanye iriya ukumva yuko ugomba kuza kunywa umugabo, nicyo cyari kikuzanye iwanjye. Wambabariye ukanyumva, ndarahiye. Ntabyo nshaka kumva. Urambwira iki? Urambwira iki wowe? Ni iki uri bumbwire aka kanya? Navuze ngo sohoka. None se ndajya hehe? Ko Kuko nahabuze. Ariko uri muzima cyangwa? Ngewe ntabwo hano hantu mazi, nta nzira. Iwanyu ugenda hazi? None se ko nanjye ndahazi, nisanze ndi hariya mu ishyamba nirukanka. Risubiremo nyine. Iryo shyamba Ntabwo risubiremo. nzi ahantu riherereye, nageze hariya ku muhanda mbura inzira, wambabariye. Fabio, njye nakubwiye ko nagushaka iwanjye. Sinzi niba ushaka ko mvugisha ibiki, sinzi niba ushaka ko nzana mikoro, sinzi niba ushaka ko nzana iki. Urashaka ko nkora iki? Nduvemo urusigaremo se? Nicyo wifuza? Ntabwo. Umva, ntarwo wasigaramo, ntarwo wasigaramo. Ah, kereka cyo wanyishe, wanyishe ça va, ariko kuva ndi muzima ntabwo uzambanamo hano, ntabwo uzarubamo. Kandi igihe nakubwiye ngo sinshaka kongera gusubira muri aya magambo. Basi njye ndara hanze. Sinarukubita nibura kugira ngo urwumve, napfumura urutwe rwawe kugira ngo nkumvishe. Ariko uba wagiye uri gukina nawe mwisanzuye, muvuga n'ubugambo, buriya yakubirandura, yaguhenanura kugira ngo ahangaha hasigare higaragura wenyine. None karango karaturamye kari kumurengera. Ubwo rero kunshyiramo imyumvire mibi. Jojo, narakubyaye cyangwa warambyaye? Ndi nyoko cyangwa ntabwo ndi nyoko? Mba mbona ko utarambyaye. Hey, hey, hey. Eh? Ruriya rwana ngiye kurutumura. Ako kanwa kawe kazavuga nzagasikaho supaguru. Umunwa wawe nzawufunga. Kameze. Kamwirukanire ko tutajyana, turajyana ntansika turi Imbere wa bujyane. uzawe. Mva imbere se. Ndakurikiza ubu. Amagambo kambwiye we. Faranga buri munsi yombone faranga. Genda ufate umugabo wawe, genda ufate umugabo wawe. Ibyo numva ni ibiki mu rugo wanjye? Genda ufate umugabo wawe. Mugabo, umugabo yaje mu rugo rwanjye ninde? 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 Ninde yaje mu rugo rwanjye kunterera urugo? Agiye he? Agiye he? Yiriwe uramutuka, uramutuka nanone umwereka ijyaga uburo. Niba wamututse ijambo rimwe gusa ntuze nkukubita ye kabutinga igihe. Vayo se, vayo. Nagize neza. Hano ariko iki kiba kigira ibiki? Nagize neza. Nk'uwo wigira ibiki? Nashyira urugo rwanjye. Ceceka, ngo wigira ibiki? Mwana we, ariko kuko biri nk'ubu nzagewe. Fata umugabo wawe. N'izi ndizo. Fata umugabo wawe. Zimvaye. Sibyo? Ntabwo ari umugabo. Imbaraga zinamaze. Ni iki? Nizo. Ni musaza wawe? Ninywereye. Ni musaza wawe. Zanjye. Umugiraneza wamfashije, none se ko nabuze ahantu njya, mwambabare koko. Ujya he? Ubu mwiyemeje Uraguma aha. kunesha umutwe wowe n'uyu mugabo? Uraguma aha. Nicyo kintu mwiyemeje? Uraguma Fabio, nimwe mwiyemeje aha kunesha umutwe iwanjye. n'umugabo. Nta muntu wanyubakiye inyungu z'umugore zigeze ikintu Wambabariye ushaka wikora. Wambabariye ko nkwinginze. Imbabazi usaba ni iziki? None se ko mwanyirukanye? Nagenda nawe. Umuhanga hagiye. Umva. Eh? Harya Ndavuze ngo sohoka, ndavuze ngo sohoka. Harya wambwiye hehe ko ndi bujye? Ndavuze ngo sohoka. Wambwiye ko njye hehe harya? Ndavuze ngo sohoka, inzira yakuzanye aba ari nayo ikugarura. Sohoka, sohoka, sohoka! Wampaye phone? Jojo. Bana. Ese umuhungu nahasize ntabwo yabibahaye. Oya narebe hejuru hari karito zigeretse ku zindi. Wapfa kumubwira ubwoko bwa mashini ushaka. Ubwo aba yanyoye narebe neza nzi kwihari. Izo mashini naranguye ejo uzaba abo bakiriya si ubwo baba bavuye. Reka buretse gato, buretse ndaje uhamagare. Ako mawuswe usigaye uri inyamaswa mbi cyane. Usigaye uri umugome. Ibaze kwifata ukirukana umwana w'umukobwa, ukamwirukana nta n'ikintu yakugize. Shama uri inyamaswa pe, sinatinya kubikubwira. Ceceka none nanagukubita n'urushyi. Urarinda uvuga se ngo nirukanye umwana w'umukobwa? Ni umukobwa wanjye naramubyaye, ni nyogosenge se, ni murumuna wanjye, ni igiki ku buryo numva wamuvugiye cyane? Ariko ko numva washinze ugashikora. Nyamara bajya bavuga ngo gira neza wigendere. Ntayo ngize, nayo nagize noneho, ntayo nagize sibyo? Noneho kora icyo ushaka. Kandi ngo urasenga. Kora icyo ushaka. Ni wowe usengera se cyangwa nsenga wowe? Shama ufite umutima w'inyamaswa pe, sinatinya kubikubwira. Oya noneho ufite uwa zahabu ugumane, gumana uwa zahabu wawe. Ese ubwo wakishyize mu mwanya we? Ubusarage umuntu yakubwiye ko nta babyeyi ari imfubyi, afite ibibazo bimuremereye. Nakubwiye ngo ndakwiyamye nongere nkwiyamye. Sinshaka guterana amagambo nawe, sibyo? Ntabwo nshaka guterana amagambo nawe, sibyo? Urarinda kumbwira Fabiola se ni igiki? Ni igiki? Sha nakwanze. Niba unyanze fata inzira ugende. Nakwanze. Mukurikire. Ntaho njye. Nabuze ngo mukurikire. Mukurikire se kubera? Singushaka mu rugo rwanjye. Mukurikire. None se nanjye nabuze ndakwirukanye mvira mu rugo. Ndakwirukanye mvira mu rugo. Ese ubwo buri serema? None uraza kubibona uburyo kindi seri. Ku buryo se nanjye ndi umwana wawe nyiruka. Nakubwiye ko nakeneye guterana amagambo nawe. Urimo uranyumva? Nizere ko uri kumva ibyo ndi kukubwira. Mwihoreye njye kwiryamira ndabona ibyawe bikaze. Nta gusubira mu rugo rwanjye. Sohoka ugende. Nta gusubira mu hano. Kugira noneho nkwereke ko ibyo ndi kukubwira ndi serious. Kano. Kanogo. Kanogo. Nganda. Iryo se bigiye. Arimbe ako ntabwo narimbe maze. Nganda. Presently. Akwe guitabisha amaguru we. Igihe nahere guhamagara. Ntabwo wanyumvaga. Mabuje erega nakwitabye mu Cyongereza. Kosigaye nyizi. Nicyo gituma bambwiye nawe kutacyumva. Navuze presently. Nakwitabye ariko nta ribi rwose. Ibiryo nsize hano bigihe. Ibiryo? Yego. Se koko. Sazi ziri gutuma ziri kuko ibiryo bari kubirya najyanye mbimena muri poubelle. Ndanda disiriye. Ntabwo ndi gukina nawe reka gukomeza kunyandikira utwo duhanga twawe. Kumenya ibiryo nsiza ubimennye muri iyi poubelle? Ese biriya biryo byari byatumaga isazi zigenda ziri kuzenguruka ziririmba indirimbo nazi, uriya wari kubirya koko? Akunyeka iyo poubelle ubimennyemo ngende mbikuremo. Nawe muri poubelle. Jya imbere unyereke poubelle ubimennyemo. Usibwa wawe nagenda nkazana ibiryo muri poubelle nkabigarura ukabirya. Ariko si mwawe. We, sindi gukina nawe niko nakubwiye. Tugende unyereke poubelle umennyemo ibiryo mbikuremo nze mbirye. Ndashonje. Poubelle iri kure cyane mabuja. Iri mbali sana, mbali très loin. Long pass, long stress. Kure cyane. Ugakora icyongereza nacyo nongeye kugira ngo umenye ko ari kure. Ushobora gufata iyi sahane. Long way. Ushobora gufata iyi sahane ukagenda ugakura ibiryo aho ubishyize ukabinzanira kuri aya meza. Aho mbisize niho nshaka kubibona. Ubu koko uzi ko msetsa, koko nkawe. Uzi ko msetsa, gasekere bote. Nakubwiye ngo nturi bwinjire muri uru rugo. N'imyenda yawe niba uyikeneye mbwira nzi nyikuzanire. Ariko umenye ko utari bwongere gukandagiramo hano. Sibyo? Nyamara bino bintu uzabyicuza. Ntacyo mfite cyo kwicuza. Ndicuza iki se? Ntacyo mfite. Ibaze umuntu w'umubyeyi wifata akirukana umwana we ngo nagende. Nakubwiye nkumvira hano. Reka ngende. Ariko reka nkubwire uzabyicuza. Nese ubwo urashaka no kunkubita se? Ngaho ngwino nkubite. Nanagukubita ariko burya niba utanabizi. Nanagukubita. Niba udashaka gusohoka hano nabi, sohoka ugende. Uri umuvugizi wa Fabiola wowe. Yagutumye ngo umuvugire, yagutumye ngo umusabire imbabazi. Ni iki yagutumye ku buryo wumva ko waza kunshingaho? Yagutumye iki? Ngaho basi bya Fabiola tubireke. Ngaho se ngiye nkukoze iki? Kuba nkubwiye yuko wagize umutima mubi kugira ngo wirukane umwana w'umukobwa. Nuko mbona ushaka kunyurira. Urashaka kunyurira kandi gisingana nawe. Hari ubwo tungana se nawe. Icyo nakubwiye cyo ntihongere kungerera mu rugo. Kandi ngusabye imbabazi ma. Kugira ngo wumve ko jewe ibyo ndikubwira ndi sérieux. Nyamara uzicuza. Ntacyo kwicuza mfite. None se unyohereje? Unyohereje. Nta nyogosenge nzi, ntaki usibye muri uru rugo. Umaze gukura bihagije, ubwawe uzajya urahazi. Kwirirwa ushaka gutukana nanjye wowe nta n'isoni. Umutima komeretse ndawukomeza mu rukundo, naho banyanze Imana yaramfashije. Ndababarira ariko sinibagirwa.